muri Rayon Sport mutangazaje mutangazaje tujyaneyo tujyaneyo nabonye ufite utuntu uvuga uti ari abakinnyi nayo irimo irashaka ko mutangazaje ari muri forme rero Rundasi tujye tumuha amanota ye n'indaboze uyu mukinnyi mutangazaje yamuguyeho uyu munyamari wa Peri yaramutubwira mbere yaramutubwiye ti ninyurizaga mitoroshi aganire n'umwe mu bajenti hatese mutangazaje ko noneho nawe ndangiza uyu mukuye noneho tubanza no kumubura Mwira tishaka mwamiriye Mwotuwa mwonye Hirja So Aha tukwa jie muri murera baravuga ko ubwo duhere kuzambere rwose mutangazaje mbere uko njyana mu bandiri gushaka mere mu basanzwe baravuzwe ku munsi wa Jerone dasigo nta gihindutse barakira witwa Prince Juniolo Elanga Kanga cyo musore mu Nyakongo Brazza nta gihindutse rwose ku munsi weje ngo masaha y'ijoro ashakoze ari umuvandimwe wange ijoro rakano bae bantebeje ko gutebya abavandimwe bavuta abakinyi bazana ijoro simbeme batikendege bari ya macya nijoro unahungora uwa macye uriyo mpamvu yikuri ijoro atona wazatera ariko oya bari bugutebya atumwamuzanye kumanywa abanyarwanda bose bakamwakira ariko mwa umuntu yarabati sinajya kwakira cyo bintu mwitwikira ijoro mukajya kwakira umuntu sasaba yagiye aza kumama so bwo rero makuru hari rwose arahagera ejo n'umwana umukinnyi Leonidas yashyize imungenge avuga ati ko yirukanwe na Vita Club ariko kibuga nyine ubwo kizatwereka ariko giyewe naramwemeye rwose ndavuga nti ntacyo bitwaye mutangazaje nawe aravuga ati ariyo day ni ryari kuraravuga ko ari ku itariki 6 azagezeze Oya ntago sirakicyo. Turi ku itariki 10. Inka yange ariko se Faustin nyo uransetse. Minsi 23. None se ubugira ngo ntago bagashani watangiye kukabara. Na 15 taragira ko. None se ukwezi ukugeze muri aya matariki. Ntago reka mbwire nti narakamaze. Agukwa karindwi kare. Ukwezi kugeza oya ariko tuvugisha ukwezi kugeza mu matariki 10 reka turekeho iby'imishahara. Ariko muri aya makipe afite imikino panga n'imyitozo panga na championnat. Ukwezi kuba kwakiye ikihuta ni umutoza byo bya Rayon de ni ibirori ni nkuko wategura ibi za bride show n'ibindi byose byo kwishimisha niyo wayitegura ntihagire umukino uba byajoboka ugashyiraho abahanzi abantu baza rwose birani n'abantu babakeneye no kwinywera no kuryoshya ngwino uririmbe abantu bashaka kuza ikipe nta mutoza irabona Rayon de si nicyo gihangayikishije ibyo uri muravuga championnat n'ukwezi kumwe gusigaye nta mutoza ikipe ifite cyane nubwo muvuga abantu atanahugira ku by'abakinnyi abakinnyi mutangazaje wenda arabafite ibyo ntacyo ariko kuba Rayon Sport idafite umutoza kugeza ubunabyo aho nanjye ndatabaza nahagurutse ndavuga nti Rayon Sport ibyo mukora byose numvise ko bagiye no gushaka umwataka hari kuvugwa ngo ndi munyamari tesha kuzana ariko rero cyamunya Senegal ahubwo Senegal nje numvise mari niho nuzagiye esige nihari uya niho yari yaragiye cyagiye yavanye wa mu defense aho ha na perita kuri umwataka aho hantu hava Paul Gomisi aho hantu kava Kamara mugiye kuvanayo ndi munono umwuka byara nje mbere yuko njaho ndisabiro abuyobozi bwa Rayon Sport abantu ni bari kureba icyo kintu ariko Rayon Sport umutoza arakenewe byihutirwa mu buryo bw'igitaraganya kuko ejo uramuzana wa muguri aba bakinyi bamwe n'abashimye abirukane avuga ati nta kintu mfite mwa kandi abirukane utagifite umwanya wo kugura abandi bakinyi bacye yego cyo sinakikubwiye reka nibyo no kuza ngo amenyere hano niki abanza n'abakinya bashyiramo imyumvire y'ibyo ashaka kuzabatoza nabyo bigende binanirana kubera igihe kizaba ari gito hari imyumvire y'umupira wa kinyarwanda mwarakatubanza dushaka abakinyi bana ngo umutoza ngo ibyo nibyakomete ngo umutoza kandi ejo urakenera kumwirukana uzamuha amafaranga ibyo twavugaga adahari cyangwa nawe niyirukana abakinyi bawe utangire kwijujuta kandi ntajya kubabona avuga ati aba bakinyi nta kintu kirimo utangire wijujute ngo aho umutoza ngo yanga abakinyi yego icyo genda shyiraho intabaza ndasaba rwose Rayon Sport ibyo mukora byose bitagira umutoza nta kirimo ibyo bintu ntibibarwa akeneye umutoza ibyo abakinnyi harabingenzi baje aza abana ubu Rayon Sport imeze nk'aho itaratangira imyitozo ahubwo wagira ngo abari kugura nibo bazayitoza nacyo tukirebeho wagira ngo abari kugura nibo bazayitoza ngo bamenye ngo twaguze abakinnyi nzaba mukeneye imibi ku buryo bazajya gutangira championnat n'imikino itandukanye bavuga bati aba bakinnyi twarabacyaje kandi barakina ibi ibyo bintu mwabantu mwe birashaje
mushobora kuzana umutoza akaza kirukana ba CF rwose mukumirwa kavuga ati abantu niba pupupupute ba ntakigenda di nkimukareba umuntu ngo ntangaza siko bimeze ngo bimeze icyo turakemera nkwa rwose twizere ko ubuyobozi byo buri gukora byose budatekereje umutoza uburyo iki cyumweru ariko andi makuru yarahari nuko ngo iki cyumweru ku wa gatanu nabo bashobora kurangira ba bemeranyijwe n'umutoza nibagire vuba rero babikure mu nzira icyo gitutu kirakenewe rwose ku gakanguzo ko Rayon Sports igomba kuba ifite umutoza tangazagire rero umukinnyi n'uwo ukomojeho agende bari bambwiye umunyamari ngo ari umunyamari ushakwa nawe ushaka kuza muri iki cyumweru baracyanegosiya barashobora guhitamo umunyamari cyangwa umugani wo mu Senegal urumva ariko ntibarasoza neza uye keretse niba yaragiye gukina hanze mu Barabu cyangwa mu Talibani urumva Faustine Suleiman se wabona benshi yabona benshi ariko ashireho Jaraf mu wabo yakinaga Jaraf Suleiman se AS Jaraf Jaraf ari yabundi se yakinaga Mosone nakiriyo umwataka yatsinze bingahe se bitego simbibona abiriho Suleiman Cisse namubonye wayikiniraga ahambara 31 aha umwataka se ahuzi ku isoko rya Senegal Rayon Sports ariyo yagezeho mbere niyo agiye mbere ariko ngo kubanza mu isoko siko guha no kwa Swane yagezeyo uyu rero uyu ndabona kina Suleiman Cisse ariko kukwereka ibitego icyo nkabona ariko se abo bantu babakina ntibabiri yagiye mu mupira wa Afurika nawo ni ikibazo urumva muri fotos kandi buri kandi buse ariko se twebwe we nange kuvuga ngo kandi buhabari habaye amaradiyo n'iby'amakuru byandika miliyoni ariko nibuka ko niwacu natwe tubifite ariko statistique busanga zigora imibare iragorana hano muri Afurika agorana natwe bacu bashatse babibura bamwe babibura nyine ariko Suleiman ne Suleiman Cisse umwataka peri tatekerejeho ariko naze apere ariko ni muremure Cisse nayo yose aho yagiye arakomeye rimwe na 82 oya rero ni dakuba peri tarahaguze sitegeka shaka kuba ari umuhanga wari wumva tumunenga none se rero yo yaguze muri Ghana kwa peri yahaguze none wa mudefenseri se niyo muvanyeyo none se wa muganitse yo ni yaguri ariko n'umuntu twasanze muri Senegal muri zagana hose ntakirije nta kintu kiriyo abakinyi babo beza abantu babatwara bakiri baturaye wowe uyo waruvuze se ngo yego ni muremure ni muremure se ba Paul Gomi abantu ba kamera na kamara baramwe ngo kiragonga ngo ni kinini ngo wabonye ngo byaruta ko byacyo nibita tugiye kurya se ni gita ko kinka tugiye kuki kije kwasinga cyangwa se kwasinga Suleiman Cisse ni muremure aje gukina basket ni muremure aje kugira gute katurebe kabisa ariko ikiriho nyine n'umwataka arakenewe ariko umwataka wa shampiyona ya Senegal ikipe zitasha burya Senegal ahantu kiri akabazo rya jisho rya Senegal abajenti n'abiburayi babahari ukabona umukinnyi wa 22 ahisemo kuza mu Rwanda aho tubyibaza umutangaza ahantu kiri akabazo nuko twahavanye babiri baheruka Kamara na Gogo oya nanjye Kamara na Gomisi bose bikaba muri Guinea ariko ntabwo ari muri Senegal Gomisi ni umunyasenegal kandi uyu nguyu urumva urebye Kadimu abazanye Kadimu ubona ko bashobora kuba bakorana na Rayon Sports sibyo baba Senegal nyine rese ntabwo bazi nubwo rewe yanze gukorana nabo mu buryo bu direct ariko ari abakinnyi bagiye barangira reyo abwo rero nibyo ngibyo reka tubihanga amaso gusa ikiriho cyo uwo mwataka nawe arakenewe ariko tuzaba tubibara tubibonye gusa ku makuru nabonye rero witwa Plense uyu mukinnyi uvuye Kongo ngo ntabwo azaza bahita bamuha amasezerano azabanza kore test ubashize akabaso bagashyiriyeho igize ko twavuze ko batubwiye ngo ari kongwe test iki yaravunitse se test medicale ari umuntu umbwiye ngo mutangaze ajya amubwiye akajya kuri senegal.com kabasangaho ntabwo bariyo babakora
Yes, amakuru mfite rwose bampaye ya nyayijana kwijana nuko uyu mukinnyi ari buze bakamukoresha test. Yamugendekiye gute se? Ubuhanga bwe mwatubwiraga ejo bugiye gutuma kwa test. Oya baricaye, rega nicyo kiza nyine kibiganiro n'abantu kugenda bugurana. Amakenga yacu barayumvise. Byashoboka. Yagiye bumva ibyo bitekerezo by'abantu. Ku munota murana uyu nguyu se. Yasubiye inyuma. Na Efuremu twaye kumwe ku mugoroba. Arambwiye ati kasubiye inyuma. Efuremu twarebanye match. Arambwiye ati yasubiye inyuma. Nareyo atangiye kugenda n'ibyo mubitumye bamwirukana. Nareyo rero yagize amakenga ngo araza abanza kuri test. Yaho ndabashyigikiye. Bamushyire nko muri match ebyiri nawe ngo yabyemeye ariko. Ntabyemerenye. None ko nibamwirukana. Nta yandi mahitamo afite. None wapingaga rutayizamu. Afite bingahe? Kanze ndebe. Suleiman Sisi. Ko nta zindi kipe zimushaka ribireho ni dance nibyo tuba tuvuga. Ni bya Instagram. Ibitego byo kuri Instagram se ni zarayika. Uyu wanditse Henry Bitter urumva? Nta kirimo. Ndavuga se uyu muntu Henry Bitter wabingahe nguye. Kada. Urabivu. Yona. Nta kirimo. Ugararingane yararingane. Uzarongorera no kuri Instagram ndakuye. Eh mutoto mwiza umbonye rwo mwandikira mu gikaro. Nzagiye se Facebook nta yakuraga abagore. Nuko mushaka nabe nuko ngora nabe. Nigeze kuzana umukobwa ngeze muri gare ya mamagaye ndamwe. Nigeze ngo ni muri gate. Andi cyane kuri Facebook ajya kubita amafoto. Ngo yamagaye umukobwa. Eh. Ngo amurangira hari ngo wajya mu giti. Nanjye niko nije. Ngo kugira ngo aze amureba wese. Iri ni Instagram rwose. Ariko na ekipe muri Sudani yaramucaka. Ngo amubonye bitewe nuko yamubonye atari we. Harimo rida ibintu mubi cyane. Soma. Kuri Instagram se? Ayo sari ibitego bye? Oya nta bitego bashizeho. Ariko ni Mary Bitter. Meri bitese. Na Senegal umwaka ushize. Kanza ubwo nshaka muri list yabo. Ndiye katari. Kuri .com nicyo cyagushobora. Kandi be ya list banyohereje. Komo na se ari hira ari yo mushaka. Ha inaka da nyine ramubusha izageze mutwara. Meri bitere wa champion ya Senegal sakaza mu Rwanda. Reka nanye tuje. Kana ugukira akabazo mutangazaje. Reka mande be nanye muri list nimarimo. Uyu swane muri mwavuga ko ari hira ari mushaka. Nawe yaramushaka no witwa Aristide Eme. Urabona ko atwaye Aristide Eme. Urabona ko atwaye Aristide Eme. Eri hirari ya Mduran. Eme. Wa una kugi ya peri ya shaga umu nya Senegari wabaye. Eme tendengi. Tendengi. Urumva. Yego. Wana kwa nungu wa mga andika gaho. Kwa nawe ya jayi. Eee. Meri biteri dola rige Suleimani Sisi. None. Ah. Akaza mu Rwanda. None. Sire yon sparo. Awe shirakawa. Una siyaza nyumude fansa yonu machinji chumi nungwe. Vese. Nga suwane se suwane kubyanze muri ape. None zamwe wendu mutoza zamwe. Ibyo bintu bya Instagram umuntu. Aga Instagram bitagiye. Ibinyamakuru byawe. Bitagiye kuri kugo ngo bigaragare. Meri bitaye nibavuga ibitego yatsinze. Ntago bivuga. Nubwo twavugaga iby'u Rwanda. Ugiye kuri ibinyamakuru by'u Rwanda. Meri bitaye nibitego yatsinze muri championship ze babikwereka. Kandi bebe yari. Eh barabikwereka. Ndebe yari se. Patrick yigeze kuwe. Ibitego byabuze ibyo bintu ni ibyo. Arimo. Ntibari utayizam. Si Patrick se yariste yakoherezaga abana shushanyije bose yahindu kwa kugaga. Yirebe. Patrick ndese. SG. Oya yirebe. Yee je na riste si yama. Yee je ni. Kwa mude fansari wa wa Rayon Sport yashize azaje. Umva. Je kuba ku rutonde si kibazo. Kuba ku rutonde si kibazo. Urwo rutonde aruriho yatsinze ibitego bingahe. Nyine nago bigaragara. Ku rutonde rega rukorwa n'ibinyamakuru. Banagara ibinyamakuru y'indi ya Senegal. Yee Senegal. Federation. Atamutangaza ndakubwira. Ntiwabonye se ebyiri. Wakora urutonde rwa wakora wakwandika ngo uyu muntu yabaye Mbere Biteri. Ntugaragaze ibitego yatsinze. Kuzi wowe. Kandi ubundi iyo nyandiko yaba yuzuye. Ubundi reka tuvugishe ukuri. Iyo nyandiko yaba yuzuye. Aha. Umuntu yabaye Mbere Biteri. Yabaye Mbere Biteri. Yatsinze ibitego bingahe. Ari no mu ikipe yabo yanuza cyane. Ya list. Umva kandi. Cyane yihese. Uya list yiteguraga yandi bahamagaye arimo n'uza Lyon. Umva kandi. Nge nabajije umubare w'ibitego. Ntabyo byahe. Nyamara mutangaza twanzuye ko babo mukinyi bo muri Senegal. Oya iyo ntamibare reka tuvuge tuti iyo ntamibare igaragara. Ntizubutwe twemeje. Ariko ushobora gusanga ari Mary Bitter. Bingahe? Nicyo mbaba. Oya ushobora kuba wowe ahubwo champion nta kigenda. Oya. Ngewe nakubwiye ngo cyaka kibe kigenda. Ariko bingahe? Lyon Sport bemera ko ariko yagiye kuri ntuze gushaka abakinyi. None se reka ngoze Faustin. None se yagiye champion itarangiye. Ni hagati. Yari rangi. Ubu dusohotse muri studio tujye tuvuga ngo uyu muntu ni Mary Bitter.
twaba abanyarwanda nti twaba tubura Buzemba Womba ntago mbawoma ibyo byakishaka we yatsinze bitegura ubona hano bibona hano bibona mu Rwanda se biri twenda mu champion natwe abahanga ibitego bya mbawoma eh cya muri guguze kubyandikamo ejo za bitwe Ligue 1 pro Senegal aragira bateke meri biteri mushakiremo meri biteri mushakiremo Okay, kadugo turaza kureba